ubuzima tubayeho ntago tugira papa ntabwo tugira mama kandi uburyo tubayeho biragoye cyane kubona icyo kurya biragoye nta no kubona amafaranga utanga ku ishuri ni ikibazo kandi nta n'imyenda tugira yo kwifubika iyo tuvuye kwiga nkaba mfite abana rwose nyina yagiye ababyara mbona azanye inda nagira Imana nkabona arabyaye nuko n'ubu abo bana bari hano nta kintu bagira barya ni abantu bari aho mbega bakanambaza ese mama papa yininde ati nanjye ntabwo muzi nababonye nyuko abazana gutya atuze tuzamera gute ntimwihangane kuko nanjye none se nari kubigenza nti kandi mbona nyine mwaravutse timuzabaho uko Imana ibishaka n'izabatunga. Yitwa Izereganza Claude. Amazina yanjye nitwa Mugisha Olivier. Iyo turi ku ishuri tuba baduserereza ati nta babyeyi mufite kandi twifuza kugira papa, ubuzima tubayeho ni bubi cyane kandi twicuza n'impamvu bituma twarabayeho turiho tukayicuza cyane. Humura Imana buri kubireba wumva waba engineer ukomeye ukaba umuntu w'umwubatsi wubaka amazu akomeye cyane. Humura kandi uzabigeraho sibyo uzabigeraho. Hanyuma ngaho nawe tubwire wumva wifuza kuzaba iki ahazahaza? Nifuza kuba naba umusirikare. Wumva waba umusirikare? Yego. Wumva waba umusirikare yo kurwanira igihugu ukakirwanira. Sibyo ni byiza. Wumva uzaba umusirikare kandi humura mwese izo nzozi zanyu nimuhumure. None se murajya musenga? Murasenga? Ngaho nimudusengere twumve. Musenga nguki? Vuga. Dawuri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwa munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ritungura ryo none tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubara baducumuyeho, ntudutanye mu twoshye ahubwo tugize icyago. Amen. Yego amen. Aho tubwire nawe urumva umuntu ugukurikiye, umuntu ugukureba, ikintu yagukorera kikakunezeza mu bintu bibiri ari iki byihuta. Ikintu yankorera kikanezeza guhana umutekano, ntanuze nta mashyari kandi nkaba nabona imyenda yo kwambara ukajya kwiga. Ukajya kwiga ukabona ibintu byo kwambara. None se kuki utashyizemo n'ibyo kurya? Ibyo kurya byo turabishaka. Nabyo murabishaka. Niko abana bimeze nyine. Ikirira mbere nicyo kiba kiza mbere. Ntacyo rero turabashimiye ko mwabashije kwemera ko tuganira kandi nimuhumure, ejo habitse byinshi byiza sibyo? Yego. Nimuhumure. Turabashimiye. Yego. Natwe turi turabashimiye sibyo? Yego. Mujye mukomeza musenge. Musenge Imana kandi Imana yumva abana cyane cyane abana nkamwe ndabumva kandi izabasubiza. Yego. Sibyo? Yego. Murakoze mwadusuye. Nkaba nitwa Patricia bajyaga, nkaba ntuye mu murenge wa Ngoma. Nkaba mfite abana rwose nyina yagiye ababyara mbona azanye inda nagira Imana nkabona arabyaye. Nuko n'ubu abo bana bari hano nta kintu bagira barya, ni abantu bari aho mbega bakanambaza ese mama papa yininde ati nanjye ntabwo muzi nababonye nyuko abazana gutya atuze tuzamera gute ntimwihangane kuko nanjye none se nari kubigenza nti kandi mbona nyine mwaravutse timuzabaho uko Imana ibishaka n'izabatunga. Ubwo abana nkomeza kubabana gutyo babaho nabi, n'ubu birirwa batariye bakarara batariye. Ntabwo rwose nagiye mbona indari zo nyinazana. Ikibazo mbega mbona kibangamye cyane ni ubukene kandi nanjye naramugaye sinkibasha guhinga. Tana abantu nyine bari aho ngaho nyine
mbona batunzwe n'uhoraho rwose, mbega n'abana bakeneye no kwiga no kuba bagira no gushaka icyo barya, nuko nyine nuko batunze nuko nababonye. Ese mukecuru ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 72. Ufite imyaka 72, urumva urashaje rwose, usheje akanguhe. Hanyuma nagira ngo utubwire aba bana nyine wavuze ngo wagiye ubabona gutyo, byagiye tubwira ubuzima uko bwagiye bugenda. N'inda yagiye azana, noneho yamara kuzana inda akabyara agata, nta mwana yigeze kugera ku ibere n'umwe. Nagira Imana n'umurenge wabanje kunkamira umukuru uriya mukuru, uwo nguwo sinzi abavandimwe bamujyanye bamuzanye, mbega afite amezi 6, uyu mutoya bamukura i Kigali, ngo niho yaramubyariye bamukuye mu nda. Nagiye kubona mbona baramuzanye aha muri iyi nzu, si n'iyanjye yari y'umuhungu wanjye, umukazana wanjye agenda aramuzana, umwana bamufata nabi kugeza nibwo yamutwitse akaboko atangiye gukambakamba. Ubwo yarigendeye yagiye kwishakira ahandi, umwana rero nyine mpita amufata, nuko tukomeza kubaho nabi, nuko mbona ndamutangije no ku ishuri. Ubu ariga nyine, yiga ubanza ari mu wa 3, uriya we yiga mu wa 5. Nuko batunza nyine nta kintu bagira barya, ngize Imana mbona icyo mbahereje bakarya nyine. Nanone nawe amafaranga y'inkunga bampa, ndagira gutya ngakura iyo bajya ngo kurisha ku ishuri. N'ubu ngubu bampaye ni nabwo naratanze n'umusanzu w'abanyeshuri ngo bamwe barya nyine ku ishuri. Nuko rero ahita ashimira, nta kintu barimo kurya, mbega nta kundi nyine ni ukwihangana. Noneho uwo mukobwa wawe ni imbyaro ya kangahe? Ni imbyaro ya 3. Umwana wa mbere yarapfuye nyine yirirwa mubungana, nkuko naho n'Abimana yashatse kwiterekera. We yanapfuye yicara akajya yirirwa mubungana, ntanareke nanamukora. Yagira hano ati mama ntazankorera umwana, ati niya mukora nzamwica. Ubundi arajyana, igihe cyarageze yaranakambakamba, aramuzana yapfuye ku ijosi ryaguye inyuma. Ageze hano rero arasara, ati ntimurebe ko mama ngiriye umwana, ati ubu nyine nta kundi nanjye ndamwica. Nuko barahendahenda, nuko baragenda nyine barashyingura. Mama w'umwana arwaye mu mutwe, byamufashe mbega ari umukobwa, mbega yaragiye no gutera n'igikumwe. Ubundi nyine bahita bimufata, barajya basaza be bakiri hano baramujyanaga na hari babajyana. Noneho igihe cyarageze, ibinini arabyanga neza nkanabishyira no mu gikoma, akanga kukinywa, nashyira no mu biryo akanga kubirya. Ati mwese muri abarozi, mwe mugiye kubicira ibintu munzanira. Arabyanga nyine, nuko batari banahari bahise twicecekera. Nimbara nabizanaga. Noneho nabyumvise neza, ibyamufashe yaragiye gukora igikumwe, agiye gukora ubukwe, niho yahise agira icyo kibazo cyo mu mutwe. Nuko nyine ahita agira icyo kibazo cyo mu mutwe, bimumuza ibinini. Icyo gihe nabifataga ataramvuna umugongo, ariko nayo byatumye amvuna umugongo. Ati ibyo birozi byawe ukomeza kumpa binyica binukira. Ubwo nabaga nashyize mu gikoma, yagira gutya kumva binutse, ati nta kundi, dore bya birozi bya Patricia, dore uko bimeze noneho biranyica. Nuko dukomeza kugira gutyo, kubana gutyo, yamvuna umugongo no kugira no kubura uko ngira nyine, kugira ngo nabo bana bajye babona utwo batoraguye barye. Nuko tubayeho n'abo bana rwose, nta mbega dufite imibereho mibi. Ni ukwihangana. Utubwiye ko ibyamubayeho, ibyo byo kugira ikibazo cyo mu mutwe byamubayeho ari inkumi, agiye gukora ubukwe. Yari ari inkumi nyine izakora ubukwe. Ubundi yatangiye kubyara. Ntabwo wigeze ukeka se ko ari amarozi cyangwa ibindi bintu byaba byarabayeho? Nabonye bimufata se, akaza nyine agahita atangira akadukubita. N'abasaza be ko bari bakiri hano bagafata kanga katunanira, akirukanka, karayiruka umusozi wose.
kuva ubwo nyine ntiyongeye kugira ubuzima bundi nuko yahise akomeza akagenda n'i Burundi yarahagenze ntaho atageze agenda ubundi najya kubona nkabona nyine azanye inda za nyabana nuko namutunze n'ubu nyine naho ngo nashimye Imana ko atakizana inda nayo yajya gukomeza akazana inda aho abana babugiye narabuze aho mbashyira abo ntibigeze bonka n'umunsi wa rimwe uriya nige namuhekaga nkagenda ngira gute gaheka nahinguka cyakora n'abambere umwana mwiza ntiyandushyaga narazaga nkaryamisha nayo nguwo hari abavandimwe bakomeje kumufasha nuko igihe cyarageze rero baramuzana nyine nuko nawe nyine ndabafata bombi nyine turagumana nibo tubana ahangaha ntabwo byoroshye ariko humura Imana irahari rwose humura Imana irahari kandi abana ni igisubizo buriya ntabwo ari ikibazo ntabwo ari igisubizo narese ko namaze kunanirwa nabo banyarume ntabahari si bo bantunze iyo bavuye kwiga barazinduka mu gitondo bakazana amazi undi nawe uwo mukuru akagenda akahirira ako gahene kari aho ngaho ubundi bakagenda bakajya kwiga nyine mu buzima busanzwe si nyine kugira bw'imibereho batunzwe n'iki nyine mu bahugu nta kintu kibatunze pe batunzwe mbega n'uhoraho uhoraho niwe batunze iyo mbonye dukeya ndatubaha bakanyurwa bakaryama bwacya nyine nkababwira ati maze rero mwabana mwebwe nimugende mujye ku ishuri ubundi nyine ubundi igihe nikigera muze nawe natwe nabonye twose nyine bakaza nkabagaburira bakaturya kandi tukabanyura nta muntu bagira kononera nta muntu bononera pe ni abana nyine bazi ko bagowe mbega ugasanga umwe bazi atari ko se umwe akavuga atari ko se mujye wowe ko ari we mukuru papa ninde umugisha nawe akamubwira Yesu urambaza koro urambaza agenda muzi nyogoko wowe se uramuzi nimumbabarire ntimwabana namwe mukomeza kunshavuza namwe ngo dushavure nimwihangane Imana nizabatunga nuko mbatunze abana banjye ni ukwihangana mbega bose baba bakubaza ati se papa ninde n'igihe babaza kuko nyine yaje rero haraza ngo bya binyendaro byawe wasambanye wakagenda ubusaba ngo bisohokane ndabyica noneho abazi ko ari abawe n'abanjye nyine sabe navuga ko ari abanjye rabo ngo nagiye mbazanira ngo bazanira ibyana mu rugo kwa data ngo birunde uyu munsi ndabyica ntugicira abana ngo nuko twagira Imana tukabona barakeye akongera akagenda yaza rero yaje agasanga ntacyo dufite tumuhereza nibwo avuga yabimariye bya binyendaro ibyo byana babijyanye kwa se aho hakora iki wabuze yurya nuko ntunze ibyanjye rwose nta bandi bantu bo mu muryango se bagufasha kurera abo bana yakareka nabo rwose cece nk'abo bahungu bahariye ndabamfasha ariko abandi ntawe mfasha pe yakareka gusa bose batagiranye bitewe n'ibibazo nagiye nkura nabyo kumbayeho abana banjye mbega batunzwe n'uhoraho wabazanye hari igihe binuba ariko se nyugo twavukiraga none se ko ari Imana yababwiye ngo mwe kuzahera mu ishyamba murambaza muragira ngo mbe nabigenza nte koko n'ubu ugasanga turavugana nyine gutyo nta kundi nk'ibyifuzo nka bitatu cyangwa ikintu wumva abantu badukurikiye ureba muri kiriya cyuma neza umuntu wagira icyo agufasha yagufasha iki ese byagenda bite umuntu yagira icyo amfasha dore iyi nzu mba n'iy'umuhungu wanjye ifunze ndahari igihe azafungirwa vuba nanone akamfasha nyine icyo nagaburira abo bana kugira ngo ndebe ko bazamuka babona icyo barya bakagira bagakura ni ibintu bitatu ubwo ikintu wari uvuze cya mbere ni uko wabona aho kuba kuko iyi nzu atari iyawe ntabwo ari iyanjye icya kabiri ni uko wabona ibyo kurya by'abana bakabona no gukura bakabona n'icyo kwambara bisanzwe
turagushimiye rero. Yego namwe murakoze ndabashimiye. Yego. Yezu wabohereje kuza gusura bene nkanjye. Bose Imana ibahimigisha myinshi. Tugenda kibageraho abantu nkamwe. Yego rwose. Yego. Imana ijye ibaha ubugingo bwo kutugenderera. Yego namwe Imana ibarinde. Kandi muhumure twese. ntawamenya icyo ejo habitse. Yego nyine. Yego.